Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mace rurin masa? Sai in ji yana shiga zana ba ndi gani. Assalamu alaikum musulam. Bari kumusigite mukanya baraje bakandi pira uhagazaho. Funcha. Na yange. Ibyo ngibyo ni ibiki? Ariko kucyumva ngice. Ibyo maze mu idini ya Islam ibyo mbaza nabyuze. Ariko aba Islam bafeke mwabaye muti. Kwanze reka mbanze nakurike ngiye kurya n'umuce. Ubundi hano kari kwashe umari ni wawe. What the hell? Jesu. Shani imbaruka abasilamu b'iki gihe bateye. Turagowe. Nakoze uza kwifatanya na Shehe Omari muri uyu munsi w'iraidi. Rero ndi kubona amasaha yakuze. Turi kumwe nawe rwose muceye nta kibazo turi. Ndi kubona amasaha yakuze rero twariye ukuntu dufata ifunguro tukaza kuganira nyuma. Yewe nibyo yewe nibyo. Birangiye. Nta kibazo rwose. Yamaye na sogokuruza b'abanyarwanda ubu biryo narisize ahanga habigiye koko reka njye kubaza papa handica kose mama ati umurubana nzana hano namaho reba byara biryo byose natetse nta nakimwe sinzi ubese nyine byaba byagiye henye n'usugura ngo rako byagiye he cyangwa shane imbeba yabiri ariko buri munsi tujuri imbeba muri uru rugo imbeba zabaye imbeba imbeba zishobora kurya ibiryo bingana gutya ushobora kumbwira ko ari aha nyamara birashoboka da none wavuga ko byagiye ubusa umuntu ko arabwirirwa ko none se nta kintu cyaba cyasigaye namba eh hari umuceri wari waraye ariko urakonje fa kuzana wana uwanga none wajye kurya iwabo Gacheye kugira ngo kivumbye.
uko kirya. Mwe muri munaro urimo kujya mu gicari umwo. Ajya ngo aroke gusangira na byumwe. Ko aretse kurya mu gicari umwo. Urabona hano ari wa? Nta nabivuze. Namaze. Hano kari kwa Sheo Mari ni wanyu suranyumvira amazi bivumbye bigirinda n'uburoho kubi. Kanirebe. Watino warega ho. Cyakuri wanyu bararushye. Ashinwe. Warebuke ya. Hano se ni ko ndiri kurya nk'uruvumbye. Maze umunyazirundi wowe suri iki wapi waramvita ya sufite. Nakoye injwe mama. Naba nange nti ntavukana cyose mara bwa imisho. Eh afite ka mwiki ngiye. Mwabiturimo cyakoze abagore banyu barago gaturikinda gatobo kunywa gahambira ubaga nutse ngwiki aso munakije akizwe bora bakumite bene wanyu bakwanure kugaso wange ngera nako Yesu Eh murakoze rero Islam ateraniye hano uyu munsi wacu wiraidi nabasabaga rero kugira ngo muhaguruke shehe se tu wadanje adufashe atuvugire duwa ubundi dusoze Allahu akbar ndakuramutsa Maria muje no mwana n'Imana Yesu Kristo Nazareti twirukanye abantu badayimoni ndakuramutsa Maria muje no mwana n'Imana Allahu akbar Kaka miruni kaba ishapwe cyancuraga n'ubundi ha ngese nakwirukana n'umwe twese twara abavumbye kimwe aha ndagenze mwirukanire nonda agoroka sohoka Kuna kibazo vukangi ndahitanye. Chakula njoro me kama ukule utakufa.